ubaki mbwira nibiki Fiona Peter kundi ufite igihunga Fio ubaki humura katwinjire mu nzu humura Sasa wawe tugasezerana ariko tiri warasaze urumva ngiye musaza wange ibyo nabihera he mbimubwira iyo afashe icyemezo nta muntu uje umuvuguruza ndaguhereza amafaranga yose ushaka ndagukorera buri kintu cyari cyo cyose ariko umba bari umfashe ku buryo binjiramo mbotere ubaramutsamenye kunshaka ndi gufatanya nawe ushaka kumurwanya urumva tangira nabi wewe wigira ikibazo ndagusinyira ibyangombwa ibyo byose bishoboka umba barire Ntabwo ashobora kubimenya sibyo Nimara kubitekerezaho neza ndakubwira Nta kibazo ugenda ubitekerezaho kandi n'igisubizo kuba kibazo Ntabwo bikomeye kandi Ikofi Uko nakubwiye ngo ushake umwana wamuzane hano Byagenze bite ko ntamubona wapi naramubuze nabwo mu byukuri nabuze ikintu nakora nakundi rero nabigenze ngiye gufata imitungo yanjye nyigabira umwana wa teta kuko ndabona kubona umwana byarakunaniye oyi buretse ndacyagerageza byanze bikunze nzamubona ibyo ntabwo ushobora kubyemera sinshobora kubyemera habi na gatoya ntabwo nabyemera utegereze manze mbyare ubone guherezo imitungo wundi ntabwo bishoboka nta nubwo nabyemera yuko wahereza umwana wo handi imitungo utegereza manze mbyare bizahara tubona umwana nyine igihe gitoya ndaba mfite umwana ntabwo ushobora kwemera yuko wahereza uwundi muntu imitungo yawe Ngizimana kuje nukuri uje nagushakaga ngo ngire inama inama se kandi bimeze bite ureba uriya mukobwa mbere nyina wabo bahano umwana we ngo niwe safari ashaka guhereza imitungo ye yose tekereza ngo urashaka kuyimwandikaho reka noneho wa muti wa mupfumu yampaye narawuguse ko bikomera gerageza rero urebe ikintu wakora kugira ngo wivane muri ibi bibazo naho ubundi biragukomereye Ndakora iki ko ntashobora gusubira kuri uriya mupfumu nukuri nagise ubwoba jyewe bikankugira inama wowe reba ukuntu wakwirukana uriya mukobwa ave hano namara kuva hano safari ntabwo azaba akibonye uriya mwana ngo abone uko amuraga ino mitungo bakoze ko kuko ari byo umva kare koko ndabyuka ndamwirukana uriya mukobwa namara kugenda arajyana n'umwana we safari abuwe wahereza imitungo siyo waje hano kugira inama wagiye hano kuri wose nakubwiye ngo ntagushaka kuva mu myose by'urugo rwanjye ntago birimo nimba utabirimo nihe mpamvu watumye nta nkuriya muti nawe ushaka ikazi mubura cyari kugira ngo nkurinde ibibazo nta cyiza cyagutuka uri umugome umva mbareka nkahe ntakibona muri inzu wumvise Şevites. Nifuzaga nibona mu cyumweru kimwe wabuzanye uriya mwana nyuma ngamugabira nkigendera ibyo nibyo biri gutuma Teresa ashaka kunyirukana
ariko giyewe ndumva wamuzana cyakane bamva babita kuri mu ariko kandi nokubereke ari ushaka kugabira ugira ikibazo nyema muzayikubwira ariko nawe bitekerezeho wumva urashaka kugabira umwana utabyaye ese Tereza naramuka byumvise urumva bizagenda bite cyangwa urashaka kugira ngo bizamvire mu rupfu oya fio nkijeje yuko ntacyo uzaba kandi giye bifite ntagahunda yo kumwirukana kandi aba ngombwa nka kuzana tukarusigaramo rekeraho ngaho nge ntago nshobora gusenya urugo rwa murumuna wa mama ngiye nkunde n'ugicarimo okay fio sigara bitekereza nazo kumbwira sibyo Kuziba mve mberese akuntu ushaka wiki wacyo ntaziwe ariko ubundi wowe unyikururaho nkande ushaka wiki narakubwiye ngo usubiraho wavuye mu muhanda aho wangere ndahayibewe vibere kwerubi Papa karibu. Papa ni karibu. Ariko ntabwo nicara. Narinze kubabaza wa mwana mwaba mwaramubonye cyangwa ndi muramubona. Ntabwo nari namubona ahubwo mfite ubwoba kuko sarimo aramushaka cyane. Ahubwo ikinzanye nagira ngo narinze ngo muraho. Mpongero hano mukirwa. Ariko uzi kuri umwana mwiza uzi ko ubu ngubu iyo njya kwicara hari nari kuhava wabivuga reka nkwereka nimvurira gusa umva gi ndahubwira umvura itagusanga papa umbaraga mubwire wari umugambanye nta kivugana nawe urumva ariko papa Fiona yabuze hari gihe twamubyaranye kwiki Fiona umwana yabuze ni gihe twamubyaranye
Ibiki? Tike twamubyaranye. Munanye ndangayitse kubwe. Umwana nuwawe. Mwana yanjye. Nose nyina yababizi ko mwabyaranye umwana. Kandi nshaka kubimubwira. Mvugo waburanyije. Gusa umuryango wo kwa Tereza warampemukiye. Niyo mpamvu nanjye nshaka kubabaza. Safa, irinde. Ntugire ikintu na kimwe uvuga. Umva, Tereza atagira ikintu amenya ko yagira na Fiona. Irinde ntugire ikintu na kimwe uvuga. Oya, urumva nanjye nta kintu nahita mvuga aka kanya. Gusa nawe wirinde. Nta kintu ugomba kuvuga. Uranyumva? Ese ubundi wowe warabikoze gute kugira ngo bigize iki gihe cyose nta kinazi? Teta, ibyo byihorere. Nzagira igihe cyo kubikubwira mbigusobanure neza. Gusa nk'uko nabikubwiye, uryumeho. Ibanga riguheremo. Uranyumva? Kangira mu kazi. Ngomba we ndi munsi nuzongera kubishya ngukore kuri uyu mwana kuko umunsi wabyongeye zahita murangiza reka nange nkubwire niwongera kumurengera nange nzakwereka ibintu nzakukorera ntabwo nyigutinya nawe nusha kuzanyirukana ntabwo nyikuwembereza ngewe nacu ngo tuzasubira ya teta usanze bimeze gute se raporo zigeze he wabirangije ndabona hari ibintu bikibura maze ubwo biragenda bite wabajije wahamagaye babasore ukababaza mu kuzuza amaraporo akarangira tukareba ibindi twakora ndaza kubirangiza humura safa buri ushize tuganira wambwiye ko ikintu cyose nzagusaba uzakinkorera ari ikintu nambwiye ndabyibuka pe nubwo gikomeye ariko ndabisura gikora okay teta urabizi ko nabikwemera nkuko nabikubwiye ikintu cyose wansaba nakiguha wembwira tu nifuza ko wasezerana na Tereza teta
kandi vuba harimo tuzagira rimwe ku murenge ese fiyo ntaka kuri ku mwana pena n'ubu mwana nakomeje kumubura ariko ndacyashakisha Sinabirangije ahubwo itegure gusezerana rahira nuko ubwo sinabirangije gahore rumbwira amafaranga yawe nangahe nagaye munye n'icyo kuyakusanira naye kwemere ngo bakwe guhereza ubotere amafaranga nduva atari ikibazo ibyo nakoze nabikoze nduva amafaranga atari ngombwa ntacyo kandi ukambikira ibanga rikagenda rikamanuka no mu nda ibifu amara abipfuke Ndikureba gafata ku mwana wanjye. Aramu